Banyarwanda, Banyarwanda kazi mwaramutse. Nimugira amahoro y'Imana. Mu izina ryanjye Padiri Athanase Mutarambirwa n'irya mugenzi wanjye Mushaka Yohani Maria Vianney, twagira ngo tubahumurize nyuma y'ihohoterwa ryatubayeho ubwo ziriya ntozo ziyita intore zashatse kutugirira nabi ariko ntago byazikundiye. Ari Padiri Thomas na bagenzi be twari duherekeje bahavuye amahoro, ndetse natwe ndavuga njye n'uwo musore Mushaka Yohani Maria Vianney baraduteye bashaka kutwica ariko twahavuye kigabo. Ubu twese turi bazima kandi turacyafite ubwigenge, ntacyaduhungabanya. Ibyabaye rero byatumye nibuka amagambo yo muri Zaburi ya 27 umurongo wa 2 ahigira iti: igihe abagira nabi bampagurukiye kugira ngo banjye mbona, abo banzi banjye bandwanya niba ahubwo badandabirana bakitura hasi. Ubwo iyo twari dusakiranye bashaka kutugirira nabi, sinzi ukuntu byagenze, Imana iradusura tubaramburiraho ibiganza, mbona batangiye kugwirirana bakizwa n'amaguru. Icyakora batwaye apareyi ya foto nari mfite. None rero Banyarwanda, Banyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, nimuhaguruke koko muvuga ukuri muguharanire. Maze na bariya niba koko barimo intore nibageraga babumve, bibohore, bajugunye iriya myambaro irabagirana ihishe ikinyoma ndetse n'ubugome, maze babasange muvugire hamwe ukuri, mwamagane ikinyoma. Tubatuye aka karirimbo. Gambi jana mugaya lumeru.